Abakunzi ba East African Daily, abakunzi b'iyi channel yacu, uyu ni umunsi mubi cyane, umunsi uremereye ku mutima wanjye, kubera ko u Rwanda rwabuze umuntu w'imfura, umuntu w'inyangamugayo, by'umwihariko jyewe akaba yari umuntu w'inshuti, akaba rero yatuvuyemo, yavuye muri ubu buzima uyu munsi, cyangwa se uyu munsi akaba ari bwo jyewe ubwanjye nabimenye, kubera ko uru rupfu rwabaye urupfu rutunguranye. Kubera impamvu rero muraza kunyihanganira, ntabwo ndi bukore ikiganiro, ntabwo mfite imbaraga zo kugikora, ntabwo mfite, sinzi ibyo navuga, sinzi, ntabwo mfite imbaraga mbese muri make kugira ngo nkore ikiganiro kuri uyu munsi, ntabwo rwose mfitiye kuhaje. Cyakora nzagerageza ejo nzagaruka, ndabibasezeraniye, noneho yenda tuzabiganiraho ahandi, ubwo nahejo mukomere.